igihe tugezemo ni igihe tugenda tubona ibintu byinshi bitandukanye, ndetse hari n'ibyo twasanze ku buryo bitugoye cyangwa se bishobora kugorana ko umuntu yabasha gusobanukirwa ko hari abantu babayeho ibyo tubona ubu mu ikoranabuhanga cyangwa se mu buryo bukozuranye tekinoloji bitari biriho muri icyo gihe. Daniyeli mu gitabo cye cya Daniyeli igice cya 12 umurongo wa 4 yaranditse ngo nuko Daniyeli wumva igitabo ugifatanisha ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Benshi bazajarajara hirya no hino kandi ubwenge buzagwira. Iri jambo ubwenge buzagwira niryo nshaka kuvugaho uyu mwanya. Ubwenge buzagwira. Igihe Daniyeli yandikaga ibi, hari ibintu byinshi tubona uyu munsi bitari biriho icyo gihe, ariko uyu munsi bikaba biriho. Nta modoka zariho icyo gihe yandikaga ibi, nta ndege zariho igihe bandikaga ibi. Ibi bikoresho byose dukoresha bicomeka ku mashanyarazi ntibyari biriho. Ibi ngibi bikoresha peteroli cyangwa se mazutu cyangwa se esanse ntabwo byari biriho. Daniyeli rero azutse kuri uyu munsi akareba ibintu biriho muri iki gihe, yatangara cyane. Ubwenge buzagwira. Ubwenge bwaragwiriye cyane. Iri jambo ubwenge buzagwira ni ijambo umuntu yavugaho ibintu byinshi, ariko uyu munsi ndababwiraho ikintu gito cyane. Mu bihe byashize umuntu yaguraga imodoka bigasaba ko ayoza cyangwa se ajya kuyogesha, abantu bakayoza. Ariko ubwenge mu kugwira kwabwo ubu bigeze aho hari imashini yoza imodoka ikayirangiza. Ujya ku mashini nta muntu wundi ubigufashijemo, yewe na nyiri iyo bizinesi ntumumenya, nta n'ubwo uhura nawe. Ukajya ku mashini kuri taburo yabigenewe ukuzuzamo uburyo ushaka ko imodoka yawe yozwa, barangiza bakagusaba, iyo system ikagusaba ko wishyura, ugakozaho ikarita yawe ukishyura. Wamara kwishyura, kuko imodoka wayiparitse ahabigenewe ugomba kuyiparika, hari ikintu cyabigenewe kigaragaza aho ugomba gushyira ipine ry'imbere, maze imashini idakoreshwa n'umuntu iyikoresha ubwayo igatangira ikoza imodoka ikayoza hejuru impande zose, ndetse ifite n'uburyo bwo kuyoza hasi iyo wahisemo iyo option yuko yayoza no hasi. Wahitamo kuyoza n'amapine nayo ikayoza mu buryo bwo kuyakuba n'ikiroso. Kandi imodoka yose washyiramo iyo mashini ibasha kumenya ubugari bwayo n'ubunini bwayo. Iyo ushyizemo imodoka ntoya imenya uko ingana, washyiramo imodoka nini ikamenya uko ingana. Iyo ushyizemo imodoka ndende imenya uko ingana, washyiramo imodoka ngufiya itari ndende cyane, kagufiya, nabwo ikamenya uko iyo modoka ingana. Iratangira ikayoza, ifite n'ibiroso cyangwa se ibintu igenda yikubaho, kugira ngo uragenda ubibona muri iyi video. Ifite n'amazi yishyiraho, yewe n'igihe cy'isabune ikashyiraho isabune, ikayoza rwose, ikayoza ikayirangiza. Iyo irangije kuyoza irayumutsa. Mu kuyumutsa, icyuma cyumutsa gifite umuyaga mwinshi wo guhuha amazi yose ari ku modoka agashiraho, kiraza kikayihuha. Si ukumutsa k'uburyo bw'ubushyuhe, ahubwo ni ukumutsa gukoresheje umuyaga. Icyo cyuma nacyo kigenda muri santimetero zabigenewe, ku buryo kiba cyegereye imodoka, cyajya kugera ahazamuka imodoka izamutse iba ndende nacyo kikazamuka, ndetse iyo kigeze nko kuri antene nabwo kimenya ko hari antene kikazamuka kikayirenga. Ni ikoranabuhanga rikomeye cyane, aho icyuma ubwacyo kidakoreshejwe n'umuntu n'umwe, ahubwo kigakora mu buryo bw'automatike. Iyo mashini ibasha koza imodoka z'ubwoko butandukanye, ikayoza ikayiguha imodoka yawe ikeye. Ni ikoranabuhanga rikomeye, rimwe mu makoranabuhanga ahari ari automatize, ku buryo kuba gukora k'umuntu kuba kwagabanutse. Rero Daniyeli yavuze ko ubwenge buzagwira. Mu kugwira k'ubu bwenge rero ni naho haboneka kubura kw'akazi kw'abantu,
ugasanga abantu bagombaga gukora boza imodoka abo bose ntabwo babasha kubona akazi, ahubwo bigakorwa n'imashini, kandi imashini igakora kuva mu gitondo kugeza mu kindi gitondo itarambirwa. Amazi mwogesheje ntameneka ngo agende, ahubwo aho yagiye ameneka imashini zindi zabigenewe zirimo hasi zirayafata zikayayungurura akongera akaba ari yaza gukoreshwa. Iri ni ikoranabuhanga rikomeye cyane rigaragaza aho isi yageze ugereranije n'ubuhanuzi bwa Daniyeli. Ni byinshi umuntu yavuga by'ikoranabuhanga byagiye bibaho kandi bizakomeza kubaho. Icyo bikwiriye kutwigisha ni uko ibyahanuwe byose bizasohora umurongo ku murongo. Reka rero ko tubibona bisohora bijye bishobora kutwereka ko icyo Imana yavuze muri Bibiliya cyose gikwiriye guhabwa agaciro. Nicyo nashatse kuganiriza kugira ngo bigarure intekerezo zacu ku Mana. Uwiteka aguhe umugisha.